koko mana ubu kukureba inkweto zancikiye wowe witwa nguriye imana reba iyo nzara umuntu aba yi cyabyore mani nta kintu baho koko iba ariko nayo hari igihe yirengagiza abantu nta mani bo ese niba inzara twica gutya bivuga ngo turi abana bayo none ibibazo utari umwana wayo gusa wowe bayeho gutukagarama ku muhanda kugira ngo ibinini undi imana ibaho cyaba badukumbura nabana mana we akosumana utuzize iki koko mana wagiye udufasha natwe ko turi abantu nk'abandi bo nta mwanzi wawe ukurimo muri twe koko reba nk'amezi nagiye mu rusengero nubwo ntagiragayo neza ariko nabaga ndi hafi yayo ibintu bavugiraga mu rusengero byose narabyumvaga ariko kuko mana rwose nawe gira uko tugenza iyi mana ubanza itacyumva ubanza yararwaye amatwi ni ukwishakira umuganga irarwaye rwose irarwaye ngiye uzapfa ntabwo nakwibaho ariko mana n'ubundi wewe ntugatete ni gute ujya mu ijuru kamara y'imyaka igihumbi uzi ko hano ku isi turi kugira ariko ngo wadusigiye none tubura ubwenge uzaduta n'ubundi yadutaye kera ariko none kubwira mugani karakana bivuze nitubura ubwenge ntizaduta igura ati nanjye hari ahantu kagiye karamfata neza ndakumva ko se wa mugani ubundi waba utishakiye byose ni kuba uje mu kibare ejo bundi wa wundi uriya mugabo numvise ngajya afasha abantu ariko nanone umuzanyeho ubutesi kurobora rwose ngende ituriza byanjye uriya mugabo yarwanye intambara nyinshi reka nkubwire agatekerezo kanjye n'ubundi inzara yatwishe reka nkubwire rero inzara mfite muvanga urashawe uvuga ibyo nawe bivuga arabicicika ubu uri kubona ndi kurerembura ni inzara uriya mugabo tujye kumuguza wenda bizi ni umukire nyine umuntu uvuye mu kibari buriya hari amafaranga baba baramuhaye ikibazo ni ukumwishyura rero hari ukuntu abantu nk'abaraye uhita witsamura imisozi 8 kuko yaduhaye twanamuheza ntari bariko sabona ko twe tubayeho dute uraruviye mwana umuntu yanaruheza ariko se n'urugo ry'umuhagaze imbere yakurabora no kurobora na se ku buryo byaza wabyore wa munyarwanda ifunze bakoze batari bari gutora amashashi nta kibazo tugere uriya mugabo rero hari ibintu adakunda wa muhungu reka ndati mbikubwira ndajya ndeba hasi muhusha amaso byibuze inshuro 3 ushobora kuhita wipfisha ariko rero nanjye mbanze ngubyire ni wowe uramuguza genda ikiragi ubu nahise n'ikiragi reka turi gutinda nawe urabona n'ikirere kiri kwishima ahubwo ubwo naye nicyo nenge kukubaza reka tugende tumuguze asha wenda nabona naraye amase dene nari mfite indaya nidushake tuzamwishyure reka natumye mazutu ngubu yatinze uko n'ukuntu nari nifite amafaranga yanjye niyo menya nkigirayo ariko se naje izanye se ngo terurengere kandi dushyire imbere yabo tumye mazutu ukabonye turiste bikona nyine kumwe amasaha wa musevire ariko afande zanashiza kangaka niko masanze ngiyo ntacyo yari kumane bisubiza wikuye ngaho mutwe ducere ni safuriya yiwanyu vembere wambe sireho uriya ntago ari wa mugabo ni wahubwo ariko ukamenya yuko nge ndi ikiragi bisana amaze kubikiragi ni wowe kuyaguza ngenda yaguza ariko kizana nuko ari wowe uzayishyura twagiye afanda ko mugendereye mwabikorye nyina afanda urebye dufite ikibazo oya si uko uri mudugudu ahubwo nuko tubonye ari we wakidukemurira nubwo twanumve rero nyine twari dufite ikibazo rero
twe dukeneye ko tuguriza ku mafaranga ngo tugure ibyo tumubwiye yuko ari ayo kurya ntabwo yaba yaduhaye tumubwire yuko ari business tugiye gutangiza nibwo ari yaduha naya business twe dukeneye twe tugiye gutangiza nibyo mbonyemo bake se ku buryo mbahakere shabyihoreye ko n'imifariso yarangiye Bebera wa mbesire nta nayo nyiguhaye reba ko wa mbere kuko Imana ndikumva inzara imeze nabi wakintu byore wa mugabo ubundi bondo ryaje reka tujye kurebera no kwa Mazimaka uriya mugabo se ko nabonye agira ubwo urabona bibabe arabugira ariko buriya bara nibo batanga ndibutse uziko numvishe ngo yabaye umupeni apeni ndabizi ukuri ndabizi abapeni reka tugereyo rwose nawe ndabyizeye abapeni barabarukore tugiye kugenda rero hari rero ko twabikoze neza akumva nako kantu Mazimaka aratumara imaka n'Imana tugende Ese wa mugabo mwa ariko none rega ibyacu Imana birimo umva rero nani wa mugabo tugiye kugenda muri buya mwaka jewe se oya ngewe ndiki ikiragi twakiragi cimye ku buretse nanone buretse uriya mugabo urareba yuko ntabwo yambaye nk'umuntu uvuye gusenga si Mazimaka se ese ubu niwe ako niwe ndabona ari we ngewe niwe rero uri buya mwaka jewe ariko ndi ikiragi wamaze wakiraro twagiye ahubwo twagiye nta kibazo ngo ngoroje mukozi w'Imana muraho Imana ibane namwe. kandi dufite akabazo nyine urebye Ibibazo byo turabihorana. urabona nyine dukeneye ku mafaranga turi kugira ngo tujye tworora inkoko ko twasanze ingurube nyine zitewe nyine urabona Ndabona nta ndi buware. nawe Mazimaka mukozi w'Imana tubabarire Imana urabo turwanye kandi n'ubundi Imana ikunda abantu Imana iravuga ngo mufashanye mu izina rya Yesu Ariko Imana ifasha ubifashije. natwe nyine niyo mpamvu twateye ngo tukwegere twegere Mazimaka ariko no tukubwire nyine mu baduhaye ku mafaranga nako nukutuguriza mukozi w'Imana Reba mu rugo ni hari haruguru munsi y'uruza ndahazi wivunika munsi ya nkunga. Ni hari. hahandi Ubwo murahatsanga. turaza rwose ahubwo se Mwebwe biraterwa nyine urabona twari dukeneye nk'ibihumbi nka 40 ni make ako 40 ubwo nambaye mu bine. 50 nyine urareba twegere hirya tonze tubiganireho neza ako nitugute mu byondo ugende neza urareba nyine 50 muri kazajya mu ijuru udapfuye Wowe kurwa 50 yakavuga 40 ndizera. ni 50 nyine biriwe rega twavuye tuzabiza Nari uko murasanga mu rugo. nta kibazo murakoze muramugize neza rwose Ntabwo nyine nibica ngo ndababwisha. Allo. Ese kugiye Babujya nari bakeneye basore. kibazo Ese ko nanjye kura twatuntu dukize amafaranga nabahaye nta cyakinwe. aduhaye ryarira Igihari kuwa mbere. urya munsi nari ikiragi ariko baragiye uwo yahaye nyine Ariko nawe ndamwaye muri kumwe. ko ntago rige wayafashe Ariko ndashaka. genda umurebe guriya Nakwambura imyenda. nabyo kunyambura imyenda ibyo ntago twabivuganye se Mazimaka Umusore kuwa ni kuri. anyuze hariya Kuwa ni kuri pamela. yabaye ko ngiye n'umugore Umugore kimereza. ariko oyi wayajyanye ari
w'Imana aka kanyu hindutse Abantu bamwe ngo tugiye abana batanu. singuriya Bajya amadayimoni. Ibintu ntibishaka. sha tugeze amahirwe turamurokotse uriya mukarita tuzi ko yari kuzatwica Andokotse uzandoko ko ni kuzimu.